Reka turebe ku ntambara ya Armagedoni kuko hari ibintu bikomeje kuvugwa ko kubera ko Irani ifitanye ibibazo bikomeye na Isirayeli ndetse n'ibihugu by'Abarabu, ndetse bigaragara yuko na Leta Zunze Amerika iri kugenda yinjira mu ntambara cyane. Abantu bakavuga ati urabona Isirayeli urera intambara ya Armagedoni yavuzwe mu byanditswe byera igiye guhita ikurikira, ibintu bigiye kuba bibi, imperuka igiye kugera, ibintu byose nk'ibyo. Nagira ngo mbabwire intambara ya Armagedoni ni ikindi, reka tuyirebeho nubwo nzayigisha mu buryo bukomeye mu byigisho by'ubuhanuzi nzigisha, ariko reka nyivugaho dusoza. Ibyahishuwe 16 umurongo wa 12 kugeza 13 handitse ngo marayika wa gatandatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Efurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegure. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka nyamaswa no mu kanwa ka muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose, ibateraniriza ahantu mu Ruheburayo hitwa Harimagedoni. Iyi niyo ntambara abantu bari kurifaringaho bavuga bati Isirayeli kubera ko yanditswe mu byanditswe byera izi ntambara, ati Irani nitera Isirayeli zabiturutse mu burasirazuba, ati kandi n'Abarabu bazifatanya nayo, ati maze Harimagedoni isohora. Mureke babwire ubundi mujye mu byanditswe byera, kuki mutinya gusoma Bibiliya? Harimagedoni iri mu cyago cya gatandatu, nyamara hari ibyago bitanu bibanza. Ese ibi turimo ni ibyago bitanu by'imperuka? Ni ibyago by'imperuka? Oya, ntabwo turi mu byago by'imperuka. Ku ibyago by'imperuka harimo gucana kw'izuba rigatwika abantu bari mu isi, ibyo ntabwo biri kuba. Harimo ko imigezi izahinduka amaraso, ibyo ntabwo biri kuba. Harimo ko amazi atemba n'amazi y'inyanja azahinduka amaraso, ibyo ntabwo biri kuba. N'ibindi bintu byinshi, intebe ya nyamaswa izahacura umwijima, ibyo sari biri kuba, ntabwo biri kuba. Rero ntabwo intambara ya Armagedoni ari izaza gite yitura aho ngaho, ahubwo ibintu bifite uko bigomba gukurikirana. Intambara ya Armagedoni nta nubwo hano nta Isirayeli dusomye, ntayo pe, ahubwo iyi ntambara ya Armagedoni izaterwa na entities eshatu. Izo entities ni izi: hariho umuhanuzi w'ibinyoma, hariho inyamaswa, hariho n'ikiyoka. Ikiyoka byo mu byanditswe byera kirazwi ni Satani. Inyamaswa ni ubutegetsi bw'idini yaguye y'Ubugatulika yanze kubaha Imana. Ibyo tuzabyiga byimbitse pe mu byahishuwe igice cya 13 dukomeze kugeza mu gice cya 18, ari nayo Babuloni ikomeye. Hanyuma hari umuhanuzi w'ibinyoma, amadini yitwa Giprotestant avuga ko atwaye Bibiliya ariko agakomeza agakorana bya hafi n'Ubugatulika, kandi Ubugatulika ko bwaranze Imana bukanga no kuyikorera mu gihe cya kera. Ibyo tuzabyimbika ndabizi ko bidasobanutse, ariko icyo nashaka kubabwira ni uko izo entities uko ari eshatu arizo zizatuma intambara ya Armagedoni ibaho. Hazabaho akarengane ku bwoko bw'Imana buguma ku mategeko y'Imana kandi bukagira guhamya kwa Yesu. Ubwo bwami, ubwo bwoko buzahura n'akarengane. Nicyo iyi ntambara ya Armagedoni izabigenda. Intambara ya Armagedoni ni intambara igendanye n'iby'umwuka, igendanye n'iby'imyemerere, igendanye n'uwo turamya uwo ari we, n'uwo twemera uwo ari we. Ese ni Imana? Yego. Niba ari Imana ubaha amategeko yayo, ugendere mu bushake bwayo. Niba ari Satani n'abambari be bari mu Bugatulika ndetse n'amadini menshi ya Giprotestant azifatanya kugira ngo arwanye Imana, n'abami bo ku isi, kuko bavuzwe hano abami bo ku isi bose bazahurura bafatanye n'Ubugatulika n'amadini ya Giprotestant kugira ngo barwanye abubaha Imana bubahiriza n'amategeko yayo. Rero uko ni ku rugamba ruheruka ruzabaho, kandi ibi bizaba mu cyago cya gatandatu hakurikire cyago cya karindwi Yesu Kristo akagaruka. Nuko rero nagira ngo mbabare mu ngenge, ariko nanone mbabwira kugira ngo mwitegure, kuko nanone imperuka izaza. Icyo mbabwira nuko Isirayeli nta kifite gukora muri ibi. Isirayeli dufite y'uyu munsi iyituye muri Palestina nta kintu na kimwe ifite gukora muri ibi ngibi. Ibi bizakorwa n'Ubugatulika bufatanyije na Satani, bufatanyije n'amadini ya Giprotestant azaba yaraguye atakiyoboka Imana by'ukuri. Rero bavandimwe mu nyumva, nimureke twubaha Imana, tuyikunde. Abisirayeli ibyo batasohoje tubasha kubisohoza. Imana yatugejejeho ubutumwa bwayo, dufite Bibiliya kugira ngo itubere umuyobozi. Tubasha kuyiga tukamenya amategeko y'Imana, tukamenya ibyo Imana ishaka, tukamenya ibyo Imana ikunda. Mureke Abayuda ibyo bananiwe tubisohoze, mureke tube ubwoko bw'Imana bushyitse, mureke tube Abayuda b'ukuri n'Abisirayeli b'ukuri, ubwoko Imana yatoranyije. Bibasabiye nizeye izina rya Yesu.